Reka nongere mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muzike ngushimire we wamaze gukanda subscribe na utre kanda cyangwa se aribwo bwa mbere ubanye na Wezo TV Show reba munsi inkuru ahantu handitse subscribe ubundi ukande mu bizagufasha kujumenya ko hari amakuru mashya dushyizeho ubundi unyaruke uze uyumve nshimire umuntu wese ukanda like nshimire umuntu wese utanga ibitekerezo nshimire umuntu wese udusharingira mu magrupi agiye atandukanye ndabashimiye cyane kubwira urukundo muri gukomeza kugenda mwereka Uwezo TV Show ariko nabandi mubabwire baze rwose baze kuri YouTube bakurikirane Uwezo TV Show kubera ko hari byinshi tugenda tubagezaho muri ekipe ya APR Football Club kandi biba abigiye biryoshye gatanu kuri gatanu ku ngingo ya mbere turaza kuganira kwitwa Darikonovic hari byinshi nabateguriye byo kumubabwiraho ingingo ya kabiri turareba icyasabwa n'abafana ba ekipe ya APR Football Club mbese ubundi nk'abafana mwe mu musabiki ibyo byose nibyo ngiye kubabwira kandi namwe muri comment mugende mutubwira ingingo ya gatatu turareba umubare w'abanyamahanga bazajya babanza mu kibuga ese ni batandatu bagabanutse cyangwa biyongereye ibyo byose urabimenyera muri iki kiganiro icyo usabwa nta kindi uretse kukirangiza hari umuntu numva ikiganiro iminota ibiri akagenda kubera icyo ugenda wakumvise ikiganiro ukagisoza nono ingingo ya kane turaza guhita dupanga 11 ba ekipe ya APR Football Club bakwiye kuba abakoreshwa haba muri shampiyona haba no mu marushanwa mpuzamahanga banyabo ureke bari uwitwa Darikonovic yirwa kinisha atagirwa inama Darikonovic ntagirwa inama ibyo byose reka tubive imuzi n'imuzingo turebe kandi mamya nashidikanya ko muza kugenda munezerewe nk'abakunzi ba ekipe ya APR Football Club muri rusange reka ikiganiro cyacu tukive imuzi n'imuzingo nkubite yambu Eric hariya Nyagatare rwose niyo nkuru Eric urakurikirana cyane buriya umuntu yateye comment ku kiganiro kimwe bibiri bitatu bine mana uwo muntu utamusuhuje n'Imana yagiye guhana uwitwa Ishimwe Maurice ndakubona cyane aherereye mu mujyi wa Kigali ni benshi bagenda badutera comment ngenda nzicishamo amaso umunsi kundi nkagenda nkandaho like samutemo nkabashimira ariko burya nubwo nta nakuvuga mu kiganiro mba nakubonye abantu bankomanta burya mba mbabona n'amazina mba nyabona mba mbafite gutya ku mutima Imana ikomeze baherereye umugisha kandi nabandi mugende mubikora ingingo ya mbere Darikonovic ekipe ya APR Football Club ngira ngo yakoresheje umutoza witwa Thierry Froger Christian akaba ari umutoza utarapfaga kugirwa inama uyu mutoza kubera ibyo yasezeranye na ekipe ya APR Football Club atabigezeho yatandukanye ni ekipe aragenda ekipe ya APR Football Club yifuje umutoza witwa Julien Chevalier birangira itamuguze kubera iki Julien Chevalier akomoka mu gihugu cy'Ubufaransa kandi abatoza b'Abafaransa ntabwo bakunze gukorana na ekipe ya APR Football Club kubera iki ntibagirwa inama kuba batagirwa inama APR Football Club yaritegereje ibona kuba yakoresha umutoza utagirwa inama ntabwo byaba ari sawa ekipe ya APR Football Club yakoresheje uwitwa Edil Erade n'abakunzi ba APR Football Club kuri iki gihe mbona ko bakimwemera bavuga batuwaduha Erade ariko ntabwo APR yagaruye umutoza mwabantu mwabizi ibibazo byabaye hagati ya APR na Erade murabizi ntabwo yamugarura uretse no kuba yamugarura sinzi ko APR Football Club yakongera gukoresha umutoza ukomoka muri Maroc oya cyangwa umutoza ukomoka mu Bufaransa oya abo bose bagiye bahereza challenge ekipe ya APR Football Club bityo ekipe ya APR Football Club byarangiye ifashe decision yo gusinyisha uwitwa Darikonovic ariko Darikonovic kugeza ubu aracyari gutanga ihurizo ku bakunzi ba ekipe ya APR Football Club mpamya ko no ku buyobozi ari gutanga ihurizo impamvu no ku buyobozi bwa ekipe ya APR Football Club ari kubuha ihurizo none se niba kugeza ubu ngubu ashobora gutangaza ko abakinnyi batarafata fitness hari ubwo ubuyobozi bwo bwatekereza amafaranga bwatanze ku bakinnyi bukumva aya magambo atangazwa na Darikonovic buriya bo ujya ngo babiboroheye buriya bo babiboroheye buriya abayobozi ba ekipe ya APR Football Club babihirwa n'ijambo ribabwira ko baguze abakinnyi bameze neza iryo jambo ryababihira cyangwa ryabaryohera ariko Darikonovic akagenda atangaza ko abakinnyi bataragira physical fitness mu minsi ishize yatangaje ko atazita ku by'abafana ahubwo azajya akora ibye
ariko singiye kugira ngo mbabeshye, abafana barasesengura, abafana baba bareba umupira neza gatanu ku kandi, iyo ubabeshya barabibona, niyo ubahereza ukuri barabibona. Iyo ukora ibintu bemera bibanyuze kandi bibahereza umusaruro baba bibona, niyo ukora ibintu beshya beshya baba bibona. Darikonovic ati nzajya nkoresha bisi, reka nemere kuzajya ukoresha bisi. None se ko wakinnye finali ya Sekafa Kagame Cup kuri finali ugatereka bisi, reka mbyemere, wanganyije kimwe kuri kimwe, kuri penalty ntiwahigitswe, kuri Police Football Club wakoresheje bisi nibyo umukino urangiye ari ubusa ku busa, kuri penalty ntiwahigitswe. Ese ubundi kuvuga ngo uzajya ukoresha bisi, polisi uretse umwaku yagize igakubita amapota abiri, biriya ntibyari ibitego biri byihuse, kari uko wenda ekipe ya polisi yari yagize umwaku, bafana ba APR Football Club ahangaha tujyane, reka nemere ko avuga ngo azajya akoresha bisi. Polisi ntiyateye amapota abiri ku bantu bari kuri stade n'abatari kuri stade, mwarebye ama highlight, polisi yateye poto ebyiri, buriya ekipe yagukubise poto uretse amahirwe make, ubundi kiriya kiba cyakabaye igitego. Ikindi aravuga ngo azajya akoresha bisi, Simba ntiyamukubise ibitego bibiri kandi yakoresheje bisi. Ntabwo iki kintu cyo gukoresha bisi igihe nemeranywa na Darikonovic habe na mba habe na busa, ntabwo nemeranywa na Darikonovic rwose. Kubera ko uko ukoresha bisi niko ekipe ikwigaho ikakwataka, ekipe yo yakwatatse hari ugukoresha ya mashoti y'imitungurano ashobora kuvamo igitego ugataha maramasa. Nta muhanga kuri penalty kubera ko none se ubu umukino ekipe ya APR Football Club itwayemo igikombe na Police Football Club, uwitwa Richmond Lamptey ntiyayihushije. None se kuri Sekafa ntiyayitsinze, Dauda ntiyayihushije, kuri Sekafa se ntiyayitsinze. Aka nakongira ngo mbereke ko nta muhanga kuri penalty rwose. Mpamvu ibindi kugenda mbivuga nuko uyu Darikonovic nubwo avuga ngo azajya akoresha bisi kuri penalty ntabwo yakabaye abyizera. Buriya nko ku mukino afitanye na Azam ubanza no kwishyura muri CAF Champions League, birashoboka ko yajya muri Tanzania agatsinda bibiri ku busa, birashoboka Azam yazi Kigali igatsinda bibiri ku busa, icyo gihe amakipe yakwiyambaza penalty. Iyo penalty ntabwo wakwizera ngo uzakomeza. Darikonovic akwiye kuva mu byarimo agakoresha abakinnyi yahawe kandi bamuhereza positive impact cyangwa se bamuhereza good result. Reka twigire ku ngingo ya kabiri, icyo asabwa n'abafana. Abafana ba ekipe ya APR Football Club muramusaba iki? Dore icyo nge nabonye mu musaba nk'abafana kandi ntigikomeye. Ntabwo gikomeye, muraza kumbwira niba mbashimiye ahantu. Icyo Darikonovic asabwa n'abafana nta kindi uretse gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga APR Football Club yaguze. Nicyo cyonyine Darikonovic asabwa n'abafana. Mwumve icyo kintu bura kirakomeye. Darikonovic wowe urajya kwitangazamakuru ugatangaza ngo abakinnyi ntibafite physical fitness, wenda bijyanye n'uko babonye mu myitozo, ariko se umufana utaje kureba imyitozo ngo arebe niba umukinnyi kuko nta physical fitness afite, uramubwira ibyo bintu ushingiye kuki? Niba umaze igihe uri kumva ibitangazwa mu itangazamakuru wumva abafana uburyo bari kukotsa igitutu, ntabwo mva ikinyarwanda ariko hari abagusemurira, sibyo? Hari abagusemurira ukumva ibyo abafana bari kugenda bavuga, kubera icyo utakinesha abakinnyi b'abanyamahanga ngo noneho nabo babone ko kugaragaza good performance mu kibuga byanze, ngo nabo noneho babone bagufollowing, babone bumve ibyo babwira, nibyo? Gufata abakinnyi ukavuga uti njye mfashe initiative ntitaye ngo haravamo izihe rizati, reka mbatereke mu kibuga ndebe uko biza kugenda. None nanjye mugane nihere ishusho abafana ba ekipe, iyi ni ekipe y'abafana, iyi ni ekipe y'abafana, stade iruzura, niko bimeze ekipe y'abafana APR Football Club iruzura, bityo ntabwo wabakoza hirya ngo bakoze hino, oya. Kandi mpamya ko ibi bintu uyu ntabwo ari umukoro ukomeye cyane, gukinisha abakinnyi APR yaguze ukabakwita match bagakina iminota yose abafana bakicabwe. None se Richmond Lamptey arajya gushyirwamo mu minota 10 ya nyuma abafana bose stade igakoma amashyi kamwakirana urukundo ukagira ngo ni iki? Mu minota mike yahawe kuri Red Arrows yaberetse uwariwe, wibazinzika, wizinzika abafana, nibyo? Ngira ngo mwarabibonye abari kuri Kigali Press Stadium
kubona Richmond agiye muri shifoma byonyine, kubona uwitwa Mamadusi agiye muri shifoma byonyine, man amashyi menshi stade ukagira ngo ukagira ngo ni ikibaye muri stade. Icyo Darikonovic asabwa n'abafana nta kindi uretse gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga. Ibi narabivuze nagize nti Darikonovic ni wanga gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga ugasezererwa na Azam Football Club, abafana bazakwanga kubera ko impamvu zabusezeriwe ni uko uzaba utarakinishije abakinnyi b'abanyamahanga. Darikonovic nukinisha abakinnyi b'abanyamahanga ku mukino wa Azam ugatsindwa, abafana bazakwanga kubera ko bazakubwira kutabahaye umwanya ngo bamenyera. Nibyo narabivuze, n'ubu mbisubiyemo, n'ejo nzabisubiramo. Senga Imana usezerere Azam uve muri ibyo. Niko bimeze, kandi dore iminsi yageze gute yegereje. Turakomeza tugenda tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye. Ku wa gatandatu, mbere y'uko umukino wa ekipe ya APR Football Club na ekipe ya Police Football Club ukinwa, habaye inama yahuje abayobozi ba Ferwafa ndetse n'abayobozi b'ama ekipe hano mu Rwanda. Colonel Richard Karasira yarayitabiriye, uwitwa KNC yarayitabiriye, Jean Fidèle umuyobozi wa ekipe ya Rayon Sports yarayitabiriye, n'abandi bayobozi bagiye batandukanye bitwa ba Juvenal bari bahari. Ngira ngo mwagiye mubona amafoto n'iki. Ni inama yigaga kuri byinshi bitandukanye. Sama ekipe agiye gutangira shampiyona ari ready. Ibyo byose ni ibyagiye biganirwaho, ariko hakaba hari n'icyo kureba. Ese abakinnyi b'abanyamahanga bakwiye gukoreshwa, umubare n'abakinnyi bangahe? Kuri uyu wa gatatu nibwo tuza kumenya ngo abakinnyi bemejwe ni bangahe. Ariko ku makuru nyesha Rugangura akiserereka ntere kwirirwa niyemera rwose, burya biba byiza no kuba wakotinga umuntu. Rugangura akiserere rwose kuri Instagram official yamaze kuba abivuga rwose ko bemeje ko abakinnyi b'abanyamahanga bazajya bakinishwa mu kibuga ari abakinnyi umunani. Ugoje nkoti inzu bitwa Rugangura Axel. Baba abakinnyi umunani ubwo abanyarwanda baba ari batatu. Ubwo umutoza abanje babakinnyi umunani, abanyarwanda bajya baba ari batatu. N'abakinnyi umunani bemerewe kujya mu kibuga. APR Football Club ifite abanyamahanga 12. Mu banyamahanga 12 APR Football Club ifite ntibigoranye, kubera ko Pavenzira, Aprito, Apamu Asongwe, Apamu Asongwe rwose we yamaze guterebwa icyizere, uwitwa Picu yamaze guterebwa icyizere, niko bimeze. Ubwo abasigaye abakinnyi 10, ubwo mu bakinnyi 10 uretse abakinnyi bashya 7 baguzwe, hahitazaho Tadeo Ruwanga na Pavenzira n'uwitwa Victor Mbawoma, bakiyongera kuri aba bakinnyi bashya APR Football Club yaguze nabo babwiye kenshi gashoboka. Ubwo aba bakinnyi bashya baguzwe bagiye babanzwa mu kibuga, hakiyongeraho Pavenzira wa 8. Ubwo hanze hajya haba hicaye Victor Mbawoma se, cyangwa hakicara Mamadusi bitewe n'uwo umutoza ahisemo kubanza ku 9, akaba ari kumwe na Tadeo Ruwanga, cyangwa Tadeo Ruwanga akaba yabanje mu kibuga, Daoud ari hanze. Urumva ukuntu nyine bajye bagira gute, bajye bagenda basimburana. Ariko nkabona ko icyashimisha abakunzi ba APR Football Club kuruta ibindi, aba bakinnyi 7 baguzwe na ekipe ya APR Football Club bose bakajya mu kibuga, kongeraho Pavenzira wa 8. Nuno aba bakinnyi baruboneka Jean Bosco Banibizi bakajya basimbura muri ya minota ya nyuma, baje kureba ko hari icyo bahindura muri ekipe mu gihe hari ibyaba byanze. Birumvikana ubwo nahise mpanga 11 bapangwa na Darikonovic, umufana ekipe ya APR Football Club ahari hose akanyurwa akumva ruhutse ku mutima. Noneho ahubwo uko bagenda bakinishwa bijyanye na resita bajye bagenda batanga, n'umutoza ubwo yajya agenda yitegereza areba abakinnyi koko bashoboye n'abadashoboye, nako n'abafana baba bagenda bihera amaso, bihera amaso. Turi kujyana bihera iki amaso? Ubwo ekipe y'abakinnyi 11 yakoreshwa mu izamu ni Pavenzira, n'umunyakongo Brazzaville, kuri kabiri Byiringiro Gilbert Kagege, n'umuhungu w'umunyarwanda uvukana na Nsabimana Eric Zidane ukinira Police, kuri gatatu niyo mugabo Claude,
ni umunyarwanda ko mukariya iruhango. Kuri kane Ariusuwane ni umunya Senegal. Kuri gatano Nigena Kerema ni umunyarwanda Pire. Kuri gatandatu Seydou Daouda ni umunyagana. Kuri karindwi Godwin Odibo ni umunya Nigeria. Ku munani Richmond Lambertz ni umunyagana. Ku icyenda Mamadusi ni umunyamarutaniya. Ku icumi Lamine Ba ni umunyamari. Cumi na rimwe Chidibere Nwobodo ni umunya Nigeria. Nguko ekipi yakagombye kuyipanga ikabiryana, ikaba ari ekipi umufana wa APR ahagaze hose avuga uti cyakoza APR warahashye. Urumva iyi ni ya ekipi nubwo yajya guhatana muri CAF Champions League, abanyamakuru bajya basoma aya mazina ya ekipi ya APR Football Club, yaba iri muri Tanzania, yaba iri muri Misiri, yajya avuga ati cyakoze ekipi yaraguze akajya asoma umukinnyi atavuga n'igihugu akomokamo, na piramide yahabuka, na azamu yahabuka yumvise amazina abanje mu kibuga. Niba twarabonye ko uyu mutoza ashaka gukoresha bisi n'ubundi mu bakina inyuma uretse Ariusuwane ushobora kuba yasimbura uwitwa Yunusu, urumva n'ubundi bisi ye yabihari. Noneho ahubwo kuba ko dufite ikibazo ku mpande kuri karindwi no kuri cumi na rimwe, nakunze umufana watangaje kuri Arabia ati uwitwa Mugisha Gilbert agendera ku icenga rimwe rwose. Hakinishwe Johnson Chidibere Nwobodo. Kuri karindwi bahaduterekere Godwin Odibo. Ku icyenda Mamadusi cyangwa se hajye n'uwo Victor Mbawoma. Ariko ubona ko impande za APR Football Club ziri active, ekipe ya APR Football Club yatsinda ibitego kandi ikanakoresha iyo binsi nk'uko uwitwa Adarikonovic agenda bitangaza. Hagati haba hameze neza Lamine Ba uwitwa Lamptey. Aba bakinnyi baba bameze neza hariya hagati rwose n'uwitwa Seydou Daouda. Right, mutanga ibitekerezo ni TG Tura Musique, ndabakunda cyane. Na makuru tuba tugomba kugenda tubagezeho gatanu kuri gatanu official, nk'uko Rugangura Axel yabitangaje abakinnyi ni umunani gusa. Statement nyayo tuzayibona ku wa gatatu ya Ferwafa ibihereza umugisha, ariko byanga byakunda abanyamakuru nk'abariye baba ari abasinia baba bacengiye bakagira gute bakagira byinshi bagenda batumenyera, natwe tugahita tubibagezeho gatanu kuri gatanu. Ndabakunda cyane, Imana ikomeze ibane namwe mu buzima murimo. Niba urwaye Imana ikube hafi, niba uri muzima nawe Imana ikomeze ikurinde, ikomeze ikurinde. Ni TIG Tura Musique, ndabakunda cyane, Imana ibahereza ubuzima buzira umuze.